Nongeye kugusuhuza wowe ukunda filime Urukundo rw'Inzitane itambuka kuri Impanga TV, nanaguha ikaze. Niba uri mushya kuri iyi channel, kanda subscribe, ufungure inzogera, urayikinge kandi unasharinge video zacu kugira ngo n'abandi bazibone. Nk'uko rero mubizi, iyi ni channel yacu ya kabiri yitwa Impanga Films, tunyuzaho ubusesenguzi bwa episode turangije. Nk'uko twese twayirebye rero, tumaze gusoza episode ya 56. Tugiye kurebera hamwe episode ya 56 yagenze ute, ari nako twinjira muri episode ya 57 tureba uko izagenda. Twasize rero muri episode ya 56 uwitwa Derek Cedric, inshuti ye magara kuva kera, iri kumucyurira uti: "Wowe uri kumbwira gutyo ngo nabeshye umukunzi wanjye ko mfite amafaranga ari we uyampa, kandi ari wowe wakagombye kumenya ibibazo byanjye, ukaba waranze kubimenya, ukaba utazi n'aho ntuye. Uri kumbwira ibyo ngibyo kubera iki?" Ese mwebwe bakunzi ba filime yacu, mubona Cedric yakagombye gukora iki, cyangwa yakagombye kubanza akabwira Derek ibibazo yahuye nabyo, cyangwa yagombaga kubibwira umuntu abona umuri hafi? Kandi umuntu wari umuri hafi yari uriya mukobwa nyine, umukunzi we Derek. Se we yagombaga gutererana inshuti ye kugeza ubwo itangira kubeshya ko ifite akazi kandi nta kazi igira? Mutubwire muri comment. Si ibyo gusa, kuko twasize Derek kubera ubusinzi bwe, kubera kunywa inzoga cyane no gusazwa n'urukundo rwa Darlene, uvuga ko Darlene yamwicaye mu mutwe agatuma nta kindi kintu kizima agomba gutekereza, kugeza n'aho yibagirwa inshuti ze. Derek yasinze, yisanze yaryamanye na wa mukobwa yatumye kuri Rugero. Agira Imana wenda ni uko uwo yita ko akunda cyane, ari we Darlene, aza kumusura ntamubone, ariko byabaye bibi cyane kubera ko Darlene yaza kwinjira muri kiriya cyumba, Derek sinzi ukuntu yari kubyakira. Mutubwire muri comment, ese mubona Derek intego ze azazigeraho kandi yarataye umutwe? Noneho mutubwire no ku witwa Rugero ukunda kubeshya, cyangwa usigaye ubeshya umugore we ko agiye mu nama kandi nta nama agiyemo, yigiriye kwihurira n'inshoreke ze, kandi tuzi neza ko dogiteri yamugiriye inama yo kuzireka ziriya nshoreke ze, akamubwira ati: "Rugero, genda usange umuryango wawe, uwuhe umwanya kugira ngo mwongere mwubake umuryango wanyu." None Rugero we yahisemo kwigumira mu nshoreke, urugo rwe rurimo ruragenda rurangira gake gake, rutembera. Mutubwire muri comment, mubyumva gute? Kandi mujye munarayikinga, musharinge kugira ngo n'abandi bantu bamenye iyi channel yacu ya kabiri. Noneho mutubwire, murabona bizagenda bite muri episode ya 57? Mbanyuriyemo gatoya muri episode ya 57 tuzabagezaho, ni uko episode ya 57 tugomba kuyibaha nayo uyu munsi ku wa gatanu, nk'uko twabibabwiye ko tuzajya tubaha episode zikurikiranye ku wa kane no ku wa gatanu. Ku wa gatandatu no ku cyumweru nta episode tuzajya tubaha, tuzajya tuyibaha ku wa mbere no ku wa kabiri. Ndabashimiye cyane, mukomeze mukurikirane iyi channel yacu ya kabiri, mukore subscribe, munasharinge ku nshuti zanyu. Murakoze cyane.